mumeze ndagira ngo mbagezeho update y'amakuru ashyushye hano iwacu. Inkuru ishyushye nayindire ni inkuru y'umukobwa wacu bita Teta Sandra ukomeje gufungirwa mu gihugu cya Uganda nyuma yo kugonga umugabo we w'izoma nizo aho arwariye Nzambia Hospital. Ubu ngubu akaba kuri uyu mugoroba cyangwa se kuri no afternoon yamaze gukorerwa surgery kugira ngo rero atangire urugendo ruzaba rurerure rwa recovery cyangwa se rwo koroherwa. So ukuntu bimeze ntabwo turamenya neza ukuguru abaganga baciye no kuhe uko bataciye niki, ntabwo turamenya nimba banaguciye, ntabwo turamenya neza uko bimeze. Kuri no ku mugore nawe ntabwo turamenya neza ibintu aho bihagaze, nimba hari ibyaha araza kuba yatangira gukurikiranwaho cyangwa se nimba araza kurekurwa agatamurwa akajya kureba abana. Ibyo ntabwo turamenya neza uko ibintu bihagaze, amakuru tuza kuyamenya. Gusa polisi ya Uganda yamaze kwemeza yuko koko inkuru ari ukuri, yuko bafite mu maboko wone umuvugizi wa polisi ya Uganda, bafite mu maboko umukobwa wacu Sandra Teta. So ikindi gihe ngo babwire rero ndagira ngo mureke mwoka byaramwe mumbabarire ntugira hujya kuko tukeneye inama yanyu. Hari umuntu wambwiye ngo Dekati mbwira abanyarwanda bagire icyo batubwira cyangwa se inama batugira nk'umuryango wa Sandra Teta kuko twebwe twarayobewe pe. So for your information cyangwa se mbaha makuru, mukanya gato yamaze kuvugana n'umwe mu bantu ba hafi mu muryango cyangwa se reka mbivuge muri famille yo kwa Teta Sandra. Niyo wanyandikiye arambwira ati Dekati turagukeneye cyane se na ba bantu ubushize rwose turabakeneye kuno mwahagurutse mukavugira umwana w'umukobwa w'umunyarwandakazi muhagaguruka mukavuga tunge tubakeneye mwoka byaramwe mudufashe uyu mwana noneho ibintu arimo rwose mwoka byaramwe mudufashe muvuge mukoreshe ingufu mwize mwakoresheje ubushize ijwi ryanyu rigere kure wenda batwumva. Aha uyu munsi rero Teta ari muri situation itandukanye niyo ubushize nta bintu by'ibyaha byari birimo. Iyo bushize yari domestic violence cyangwa se violence ishingiye kuri domestique. Icyo gihe ibintu byari bitandukanye. Icyo gihe Teta yari yasize abana mu muhanda nyuma yuko abashyiriye Wizo ari mu kabari, abashyira Wizo ngo namwitaho. Wizo amujya harahondagura nk'umuntu ukubita ingoma y'abaporoso, araponda abana bari mu muhanda n'ibiki byose, isura arayihindanya n'ibiki byose murabyibuka kure y'amezi. Ibintu byatumye abantu benshi bagira ubwoba, bamwe bagira impuhwe z'uyu mwana. Mubyibuka ko atari ubwa mbere yaramuhondaguye, amaze kumuhonda inshuro nyinshi. Icyo gihe byagiye kugera kuri iyo level n'ubundi yaramukuye amenyo. Ibyo bintu byo murabizi. So abantu benshi barahaguruka, aba feminist muri Uganda barahaguruka, aba feminist mu Rwanda barahaguruka, aba influencer turahaguruka, abantu bose bafite uruvugiro baravuga, abakecuru Nyamagabe baravuga, abantu bose turavuga tuvugira umukobwa. Ariko ino situation iratandukanye. Hold on, ino situation iratandukanye kuko hano harimo ibyaha byo gushaka kugonga umuntu. First of all bashaka ko batewagerageje kwica uyu muntu nubwo utamwishe. Ibya kabiri uyu mukobwa se umva nkubwire icyo mubaze kumenya nuko twasakuza twagira gute uyu mukobwa situation irimo itandukanye niyo bushize. Ubu ngubu ni ibintu birimo ibyaha bigaragara noneho bifite ingufu, niyo mpamvu ari muri polisi. Ubushize nta bya polisi byari birimo. Anyway, so ubwo umuntu twavuganye yambwiye ati mwoka byaramwe mwambabariye mugatakamba mukavugira no mukobwa koko. Ati no mukobwa yaratunaniye nk'umuryango twebwe byaranze. Ati n'ubushize murabyibuka kuko yari hano mumaze kumuvuganira akataha, nubwo nabwo yatashye binaniranye. Yageze hano i Kigali atangira kumera neza, asana n'abana ariyondora, turumira amanuka ijya ku rwego ruri hasi, atangira gushaka gukora imishinga yo kwiteza imbere. Duhakanira tubwira nk'umuryango ko atazasubira muri Uganda, yuko yarakoze ikosa, yuko yarataye igihe, yuko bira bintu byamwiciye ibiki byose kuba mu mubano cyangwa se muri relationship na kiriya gisazi ngo ni Wizo Manizo ibiki byose. Ati rwose nk'umuryango turavuga umwana wacu turamugaruye, ntitwagize gutya aduca inyuma arirukanka atangira kuvugana na kiriya gisazi tutazi ukuntu bigenze. Haciye kabiri tujye kumva dushiduka umugore arimo atubwira ngo asuye muri Uganda. Ndabaza dusuye muri Uganda ikingo nsuye muri Uganda kuzana abana banjye. Ati se bimeze biti abana turavuga ati guma hanga abana tuzabazana. Abana ubwo nabo bava muri Uganda bazi Kigali, umukobwa tugira ngo none turamufite. Reka da abana ntibageze hano kuvugana n'umugabo ntibyahagarara.
arakomeza none akajya avugana n'umugabo kandi abana none bari mu Rwanda. So nta excuse nimwe afite icyo gihe kongera kusubirana n'uyu mugabo. Ahubwo ikintu dukeka twebwe byaratuyobeye, uyu mugabo yakoze iki umukobwa wacu nimba ataramuroze? Yaramuroze pe. Uyu mugabo yaturogeye umwana. Aha, ati twagize gutyo rwose tugiye kora tubona rimwe umukobwa turamubura tubona ngo yafashe rutema ikirere yasubiye muri Uganda kureba uriya mugabo ngo aramukumbuye. So tuba turumiwe rero. Ati uriya mukobwa yaratunaniye, uriya mukobwa rwose yaranatubabaje, yababaje umuryango. Uriya mukobwa rwose nta kuntu tutagize, ati nugudutera agahinda nta kindi. Guys, reka nzene nongere nsubira inyuma nkubwire umukobwa bita Teta uburyo nawe uramutse umuzi kuva kera yagutera agahinda. Njewe ino game ndayizi kera cyane, ntagira n'igihe cyo kuyizamo, ntarabitekereza ko nzabizamo, gusa nabikundaga. Narinzi umukobwa bita Teta. Teta yari umukobwa uzi ubwenge kuri level udashobora sinzi ukuntu nabisobanura. Teta yakoraga ibintu byose muri showbiz nyarwanda. Teta yabaye umunyamakuru. Teta ari mu bapioneer y'abakobwa baba presenters kuri radio, kuri televiziyo. Urumva televiziyo zatangiye hano mu mujyi wa Kigali zose Teta yazinyuzeho, amaradiyo amenshi Teta yagezeho. Teta Sandra yari umukobwa ufite ubwenge n'ubushake kuri level nigeze mbona. Yari umukobwa usobanutse uri moderne. Uravuga ngo abangaba ngo bivuganye respect. Aba bango ba Shadibu, aba bakobwa baba socialiting, abaketi bashabe, aba bose barabana kuri Teta. Ibi biboro Teta yabikoraga 2013. 2012 14 nimba ari kangahe na kangahe Teta ibyo yarabikoraga. Ibyo bya bindi bagiye bakora 2018 19 20. Teta yabikoraga 2011. Teta mujye umanga ngo ibi byadutse ngo byo guhostinga ngo bitara muri biki byose. Umuhostinzi wa mbere mu wagize niyo idea mu mujyi wa Kigali agatuma n'ibyo bintu bimenyekana ni umukobwa bita Teta. Teta Sandra ryari izina rikomeye. Iyo umbaga izina Teta Sandra kandi iki gihe yari umwana mutoya. Teta Sandra yaryoheje showbiz, yatangira gucanga mu kisha bino bisore zino nzererezi bitaga ngo active. Niwe wazaje igitekerezo kugira ngo mutwike, mugomba kugira ikintu gora muvugwa mu showbiz. Ariko bagiye bakora amakapu bakamekinga ushobora ko bari abatipe bose buri umwe agombaga kuba afite umukobwa kandi nawe akaba ari umu-influencer cyangwa se umu-socialite. Ibyo byose byari bitekerezo. Teta Sandra niwe mukobwa watangije Miss Rwanda. Teta Sandra umushinga wa Miss Rwanda mbere yuko bita Prince Kid umwiba. Teta Sandra niwe wawutangije. Urumva Prince Kid amwiba umushinga cyese ko byarangiye nawe bawumwibye. Shout out kuri Michael Jackson nubwo nawe byase bimfana. Anyway, so Teta Sandra ibintu byo kuvuga ngo ama party ibintu byo guhostinga ngo ama party mu makarabu wena yakorera mu mahoteli man, ya hostingaga mu mahoteli akomeye mu mujyi wa Kigali. Teta Sandra no tangiye kujya atumiza abazari mu mujyi wa Kigali bakaza abatumiye mu ma event yateguye ama all white party, irafite iyo bitaga nimba ngo Red Avenue party, abantu bose bagomba kuba bambaye imituku. Teta Sandra no shiraga ku cyangwe abangabo ngo ba active agatuma bavugwa man. Teta Sandra ni watumye abangabo ba Vanessa bande bose bacanganyikirwa. Iyo bagutari muri team ya Teta Sandra nta kintu kumenya. Teta Sandra no tangiye ibintu byo gukina game muri za Dar es Salaam, za Tanzania, za Kenya, za Kizose. Ubwo uyizo game murabona zumva ku nyanja y'Abahinde kuri beach. Teta Sandra ni watangiye ibintu byo guconnecting. Urumva uzaba zo bita nuza Kid Gaje zakubwira bya Teta Sandra. Teta Sandra yari umuntu ukomeye man. Teta Sandra yari umukobwa umuntu yaramurebaga akavuga ati nguyu nta n'ikintu kizamuhagarika muri ino simana. She was brilliant. Gusa nyuma y'ibyo byose ikintu kibabaza abantu nukuntu Teta Sandra yahuye n'iki gikaritasi. Igikaritasi gihorana umwanda. Imana imbabarire pe. Uwo muntu twivuganira ambwira ati nukuri kw'Imana. Ugira kintu cyamuhaye ibiki cyatumye umwana atubwenge burundu. Umwana wari ufite potential zingana kuri ya man.
agata ubwenge akagenda akagera ahantu akubitwa akicara mu muhanda n'abana n'abari kumwe n'ikigabo kitoga gisa nabi. Ndabwira ati se nago cyoga, ati reba kiriya kigabo ku kibuga cy'indege ari amafoto. Ibintu cyaje cyambaye gisa nk'ikivuye kunywa, kivuye gisa nk'akavurivundi, bisa nkaho kitoze mu maso. Hambwa ati zooming iyo foto urebe ku mupira wagira ngo hari ibimyira no kuri kw'Imana. Ndazominga nsanga wajya wamugana hari ibintu bimeze nk'ibimyira. Ati uyu mukobwa wacu byagenze bite koko? Ati biriya bihungu by'ibyendiscipline bimeze nk'ibihuriga. Kari koko biriya bisore n'ibihuriga. Nta muco bigira, nta kintu bitinya, nta muntu byubaha, ntaki, nibyo byonyine. Muri Uganda byarazengereje abantu bose biyagenda bigira kavuyo, nta mutima, nta muco, ntaki. Ntibyubaha umuntu n'umwe, ntibyubaha abana babyo, ntibyubaha abagore babyo, bifite abagore n'abana nka 70 ingahe. Umukobwa agafata ibyo bintu byose akabita akagera akajyana n'umuhuriga. Umuhuriga nawe utikunda ngo yigirire isuku yazagukunda tese. Nubwo tikunda ngo yumve ko nawe yikunze, yihitiremo ibyemezo byatuma amera neza, yagukunda tese we. Ngaye nguko yobwo barimo bambwira ati muvugire mwoka byaramwe, muvugire teta shake aho ndumva rero ntazi byari byo, mumbwire mwoka byaramwe. Uyu mukobwa none tumufashe iki, twakora iki? Ndebye nta gitekerezo mfite, nimba igitekerezo watubwira aho hasi twagiye.